Nikaze cyane mu kigano cy'uyu munsi nizere yuko umeze neza kandi uri kugira ibihe byiza uherereye hose. Uyu munsi ndagira ngo nkwibira ibanga kandi ibanga rikora cyane. Ndashaka kukwereka aho umuntu ahera atangira kugukunda. Niki ushobora kuba wagaragaza, ni ibihe bikorwa, niki ushobora kuba uri gukora gishobora gutuma attraction cyangwa se urukundo rwiyongera umunsi ku wundi, sirtu ku bantu bafite deception, ku bantu bahora bajya mu rukundo uyu munsi ejo bikanga akongera agafata undi bikanga. Uyu munsi ndagira ngo nkwibire ibanga mu by'ukuri rizagufasha cyane mu gutuma umuntu ushobora guhura nawe wakunze ubutaha cyangwa se uwo muri kumwe nawe kano kanya urukundo rwanyu rwiyongera cyane. Ikintu cya mbere, iyo umukobwa abona ufite focus muri urwo rukundo rwanyu, iyo umukobwa abona ufite intumbero cyangwa se ufite gahunda muri urwo rukundo, kuko si bose baza mu rukundo mu by'ukuri bafite gahunda. Harabaza kuko bashaka kugira ngo biryohereza ubuzima, ubuzima buhite burangirira aho ngaho. So iyo rero winjiye mu rukundo ufite gahunda cyangwa se ufite icyerekezo mu buzima bwawe, ni kimwe mu bintu umukobwa areba cyane mu gihe umwegereye akabona ati ya uyu muntu ntago yaje afite ikintu ashaka kuncaho, ahubwo afite target y'ikintu ashaka muri uru rukundo. Ikindi kintu azitegereza cyane mbere yuko anajya no muri ibyo ngibyo by'urukundo, azabanza arebe niba ufite intego y'ubuzima bwawe. Ese niki ushaka kuba cyo muri future? Ese gahunda yawe ihagaze gute? Mbese muri makeya, focus on yourself, iyiteho ubwawe, umve yuko uri priority mbere yuko n'uwo mukobwa umwemerera kwinjira mu buzima bwawe. Ikindi kintu, iyumve yuko uri uw'agaciro cyane muri uwo mubano. Abenshi abasore benshi baza mu rukundo n'abakobwa ukabona basa nk'aho bacitse intege kubera ko umukobwa se afite amafaranga cyangwa se umukobwa ni mwiza cyane cyangwa se umukobwa arashakwa cyane, ukumva yuko mu by'ukuri kuba wagendana nawe yuko ari igitangaza. Iyo umukobwa abona yuko ufite icyo kintu cy'agaciro muri wowe cyangwa se ufite icyo kintu cya confidence muri wowe, ufite uko witwararika muri makeya, bituma uba uwo uriwe. Iki ni ikintu babona kandi kabashimisha. Ikindi, niba umenyanye n'uyu mukobwa, irinde guhita wihutisha urukundo. Ibi ni ibintu nakubwira yuko mu by'ukuri umukobwa ahita hararukwa ako kanya kubera yuko ababona ati ese uyu muntu kuki yihutishije ibintu kano kanya, kuki ari kumbwira ibingibi, kuki ari gushaka ko dukora ibingibi kano kanya, ntari namumenya cyangwa se nawe atari yamenya. Mu gihe ufashe igihe cyawe ukabanza ukiga kuri uwo mukobwa ndetse nawe akakwigaho, ni kimwe mu bintu bishobora gutuma akwiyumvamo cyane, kuko abona yuko mu by'ukuri urimo urahinga kandi utegereje yuko gusarura bigera, kuko buri kintu cyose kigira umwanya wacyo. Mu gihe rero winjiye ako kanya ugatangira gusaba ibyo usaba cyangwa ugakora ibyo ukora byose wisanzura ku muntu utari wamumenya, ni ibintu nakubwira yuko bihita bica intege cyane iyo utangiye gukundana. So gendesha ibintu buhoro buhoro, ntubyihutishe mu gihe ukimenyana n'uwo mukobwa. Irinde ikintu cyamwereka yuko umwitayeho cyane. Ibi ngibi bigaragara cyane iyo umukungu cyangwa se umusore asa nkaho ari desespere, ukabona yuko kubana n'uwo mukobwa ari cyo gisubizo cy'ubuzima bwe. Ahangaho ukabibonera kenshi mu guhamagara cyangwa se mu gutextinga ama message, ukabona yuko ni wowe ufata umwanya mwinshi, ni wowe ufata message nyinshi wohereza uwo mukobwa, ariko ukabona yuko umukobwa yohereza nk'amajambo abiri gusa, ariko wowe wanditse ibintu byinshi. So iyo weretse rero umukobwa yuko umwitayeho cyane, uri tu available kuri we, ni ikintu kica attraction, ni ikintu gituma umukobwa aguhararukwa ako kanya. Gerageza use nkaho ubuzeho gatoya, gerageza umere nkaho muri makeya musa nkaho mukimenyana cyangwa se you know, ntumwigaragarizeho cyane, ntumwohereze izo mesaje mu gihe ubona yuko atari kubikora nawe. Kutamwereka ko umwitayeho cyane cyangwa kuba available cyane kuri we, ni ikintu kizatuma arushaho kugutekerezaho, arushaho kugukunda cyane kubera yuko wamuhaye umwanya wo kugira ngo agutekerezeho. Ikindi, irinde guhendahenda cyane. Iyo umukobwa ubona atangiye kukuha amananiza cyangwa se atangiye kwereka yuko mu by'ukuri bisa nkaho bimu
bimubangamiye akenshi gerageza use nkaho witaje ho gatoya iyo umweretse yuko muhenda henda cyane mu byukuri bimuca intege kandi wibuke yuko abantu bose sibo ushobora kuba wararemewe mu gihe ubona yuko uwo ngu akunaniye kandi wahenda henze inshuro nk'igihumbi ukabona yuko nta kigenda urakomeza ubuzima kuko si uwo muntu gusa rukumbi uraho ngaho kugira ngo ukundane nawe ikindi kizatuma uyu muntu mu byukuri akwemerera urukundo nuko azabona yuko muri uwo mubano ugira ibitekerezo utanga ibyo bitekerezo byanyu bikuzuzanya kuko ahangaha iyo ubona yuko uri mu mubano ariko umwe gusa rukumbi ariwe uvuga rikijyana ni ikintu nakubwira yuko kitari cyiza kuko gituma urukundo ruyonga nka buje so ni byiza rero kuba wa participa muri ibyo muri yo couple yanyu cyangwa se muri uwo mubano niba atanze igitekerezo nawe ugatanga icyawe kugira ngo wumve yuko bishobora kugenda ahantu hamwe urugero niba umukobwa ahora kubwira ati ndashaka kugira ngo dukore iki n'iki akabivuga iki cyumweru ikindi cyumweru ariko wowe nta bitekerezo utanga muri uwo mubano usanga umukobwa ariwe usa nk'abafata ingamba buri kintu cyose so iyo abonye yuko rero nawe ufite ingamba ushaka kuvuga cyangwa se ufite amagambo ushaka kuvuga kandi akagira icyo amara muri uwo mubano aho niho hera avuga ati ya ntago ari nge ngenyine ahubwo hari undi muntu dufatanyije so ibyo nabyo ni ibintu nakubwira yuko bituma umukobwa gutekerezaho cyane kandi akagukundira icyo ngicyo iyo wihagazeho ntiwishyire hasi kugira ngo unezeze undi ni kimwe mu bintu nakubwira yuko mu byukuri bikora cyane mu gutuma umuntu akugumaho cyangwa se agukunda cyane kuko ahangaha babona yuko uyu muntu nubwo turi kumwe cyangwa turi gukunda na kano kanya ntabwo asa nkaho atihaye agaciro we ubwe kuko iyo abona yuko ibyo avuze byose ugomba kubikora we ibyo yavuga ntubikore akenshi usanga urwo rukundo rwanyu rusa nkaho rudafite imbaraga nyinshi kuko umuntu umwe icyo avuze mugenzi wawe agomba gukurikiza agomba kugikora no matter what ariko aho azahera gukunda nigeze azabona yuko utishize hasi wemera buri kintu cyose akubwire uyu munsi tugomba kujya hanga mukahagenda uyu munsi tugomba gukora iki ukabikora ariko wowe wagira icyo uvuga akanga akakwereka yuko atari tayari yo gukora icyo kintu ejo se wamza uti dukora iki n'iki akakwangira nibyo bimenyetso rero nagiraga ngo nguhereze uyu munsi aho umuntu ashobora guhera agukunda abonye ibintu bishobora kuba bikuranga muri kamere zawe nizere yuko abasore banyandikiye bibaza kenshi bati ni kuki dutandukana n'abakobwa niki kitagenda kubera iki ntamarana nawe kabiri niki nshobora gukora kugira ngo ngumane nawe kandi mukunda ibi bintu rero bigufi fashe kubera yuko nabikubonamo cyangwa se nundi uzaza akakubonamo ibi bintu bizagufasha cyane mu gutuma urukundo rwawe n'uwo muntu bibaryohera cyane nkuko mbihora mbibabyira video zanjye nizituma wubaka urukundo rwawe aho kugira ngo rusenyuke.